hari n'abandi abitsindagiza akavuga ati nabanje kubisengera ndavuga ngo nzabisengera nzabisengera narabisengerera ubumbuye ibyumba narabisengeye wumbuye ku gikongo narabisenge kuko kugira ngo nkubwire mu by'ukuri mwene da numbaga rwose nifuza kuzabikubwira andi mu buryo bw'umwuka hareruruya twese twe ntibadutumyeho akazi akambwira ati ndagushaka naragusenge mbona umuntu ari wowe uwo muntu ni wowe utavuga no mu ndimi kandi ubwo turi nyabugo bwo ku isoko ry'imyenda kugira ngo abanza ntera ubwoba usanga wapika nk'ubu ntera ubwoba byo nta mpagaze nzu ntemewe uwo ari we arambwira tujye mu rugo niho ndi burare kandi ntiyamare iminsi ibiri dusenga ntambwira nicyo cyo ubanza ugikureho ntawe mfite wo kurara natwe turakodesha nta n'ibiryo mfite byo kumara iminsi birurya sikwi ibiryo byo kumara iminsi birirya n'uburiri n'isabune byose sakositi birahenda biramuhagarika ntabwo niba ari mesaje yime reka twihenge cyane ibiryo by'imboga by'abana tubihindure ube tubihimbwa nabwo tubihimbwa reka nkwere aho tujya tujya ahantu nuko tumira icyayi tujye ahantu badushyira ahantu tugura icyayi ntihabumbwira ntabwo nyinwa navuze ko nzanywa maze kukugezaho ubutumwa sawa ati narasenze ati ndongera ndasenga ati kandi mbisenge nk'inshuro enye sawa ati nagiye kubona ubona uri mu iduka mbona umugabo uhagaze mu iduka wambaye neza n'ingofero n'iki hati ni uko ati ndabaza ngo uriya ninde ijwi irambwira ngo ni umupasiteri nkunda cyane n'ahamagaye ikera witwa rwibasira itariko mu kanya ikidukora mu nkokora kikadukoma mu nkokora kikagenda kiduha kunyura muri za sekusi ugiye kujanisha harimo abantu baseseye harimo abantu bigisha ukuntu harimo abantu bagenda bavuga ukuntu ndetse rimwe na rimwe bakabihererekereje ubuhanuzi n'iyerekwa abandi ugasanga basesera mu bantu basesera mu bantu hagarara umenye kuri muri zone iri kwandika danje tawangase habangange n'umubyara iyo byajemo ibyo haba haje urupfu nabahe nibihe bitero wahuye nabyo ese warahagaze uravuga hari icyo wabonye uvuga imana igufashe iguhe ibirenze ibyo uzi kugira ngo uhagarare neza hatagira ukuvuzi ngo imana igufashe ndagusengera imana ndagusabira imana muri uyu mugoroba ngo imana igufashe uzamuke umenye manda ikomeye mana yo kwiringirwa mu izina ry'umwami wacu yesu turagushimye cyane tugushimye kuri kumwe natwe watangiranye natwe turumva impumeko yawe turumva amahoro menshi turumva ituze ryawe turumva umunezero wawe rodekeya wakoze rero kubana natwe mu bitambutse ariko tugeze mu mwanya mwiza wo kumva ijambo ryawe umukozi wawe usanzwe umukoresha ariko n'uyu munsi umukoreshe birushijeho umwuka wera w'imana mubeho cyane Mwami wahange amagambo yawe arakomeye amagambo yawe afite imbaraga we ubwe wenyine ntiyayashobora ariko bishorewe n'umwuka wera byagira umumaro kuri twe twese mana” rero ukare rumufashe imbaraga zawe zimubeho kandi senge mutima wose umuntu wese ugiye kumvira ijambo reka mwamimana mwami iri jambo rize nk'imbuto ya mbuto nziza igera mu butaka bwiza ya mbuto yere izindi mbuto ikazakura ikagera kure reka mwami imana dufashwe n'ijambo ryawe turatuje we n'utuze ugumye gukorera mu mitima yacu ukuboko kwari kwiza ku natwe urakoze kuri imana yumva gusenga tugushimye dutyo tugushima tugukomera amashyi mu izina ry'umwami wacu yesu Yesu ashimwe urambura ibiganza dusuhuzanye imana umugisha mbanje gushimira imana muri uyu mugoroba ko ariye yatunze inkoni kugira ngo tubane muri iyi minsi uko ari itatu ariko cyane cyane ngashimira ushumba mukuru murabizi niwo udushyira mu myanya niwe utwerekera imirimo tugomba gukora ngo rero ndamushimiye ko yateguye ko ari we ari yewe wabana n'itorero muri iyi minsi uko ari itatu ndabashimiye namwe abo dutangiranye kuri iki kigero wagira ngo twonge twikomere amashyi pe dutangiye neza dutangiye turi benshi tuzakomeza twizeye imana ko izabana natwe shimi abapasiteri turi kumwe tubana ndabizi ko bansengeye kugira ngo iyi minsi nzabe ngira umumaro kandi Imana zanyuzemo iby'umumaro kuri wowe ndetse byo kubaka umutima wawe nk'uko twababwiye rero iyi semineri tugiye gutangira muri iki cyumweru ifite umutwe cyangwa insanganyamatsiko ndabona mwese mwakereye kwandika kandi imana ibaho umugisha ariko nibutse no guha ikaze abadukurikira kuko ni live birimo biranyura ku rubuga ngo rero abadukurikira bose nabo tubahaye ikaze mu izina rya yesu hagati aho tubonye n'umushumba mukuru nagira ngo abasuze ntaretangire kwigisha twasubize iterambere insanganyamatsiko iravuga ngo kugira ubushobozi n'ubwenge bwo gusubiza abantu impamvu z'ibyo twemera inongeho n'akandi kavuga ngo hamwe no kwigobotora imitego y'inyigisho z'ubuyobyi ndasubiramo wenda kugira ngo mwandike neza kugira ubushobozi n'ubwenge bwo gusubiza abantu impamvu z'ibyo twemera hamwe no kwigobutura mu mitego y'inyigisho z'ubuyobozi usesenguye neza insanganyamatsiko irimo amagambo akomeye yerekana ko umubyimba cyangwa se igihimba cy'izi nyigisho kizaba kirimo nacyo amagambo aremereye akomeye emili yatangiye avuga ngo dusaba imana ubwenge kugira ngo imana yungure imitima yacu yungure ubwenge bwacu tuzabashe kumva no gusobanukirwa inyigisho rero igamije iki igamije guha umukristo wese ubuhanga ubumenyi kugira ngo ashobore gushikama no kumenya neza no kurwanya imyuka y'inyigisho z'ibinyoma iteguwe mu buryo imana izamfasha umwuka wera kamfasha imana ikagukingura umutima ukagira uburyo ugasobanukirwa uburyo uhagararamo kugira ngo urwane usobanure impamvu z'ibyo wemera ukora ibi mbikora kubera iyi mpamvu Kuki utanga ibi mbitanga kubera impamvu kucyusengera aha masengera kubera iyi mpamvu kuki ugenda gutya mbikora kubera iyi mpamvu ibyo byose uzabimenya muri iyi nyigisho imana ibahe umugisha tugiye gusoma rero mu rwandiko rwa mbere rwa petero igice cya gatatu umurongo wa cumi na gatanu reka nsome ndaza kuza gusaba abandi nabo baze kumfasha ariko reka nsume uyu murongo Petero wa mbere cyangwa urwandiko rwa mbere rwa petero peterogice cya gatatu umurongo wa cumi na gatanu ahubwo mwubahe kirisito mu mitima yanyu ko ari we mwami kandi mube mwiteguye iteka gusubiza umuntu wese ubabajije impamvu z'ibyiringiro byanyu kandi mufite imitima itabacira urubanza kugira ngo nubwo babasabye babatuka ingeso zanyu nziza zo muri kirisito bamware ndasubiramo ahubwo mwubahe kirisito mu mitima yanyu ko ari we mwami kandi mwe mwiteguye iteka gusubiza umuntu wese ubabajije impamvu z'ibyiringiro byanyu kandi mufite imitima itabacira urubanza kugira ngo nubwo babasebya batuka ingeso zanyu nziza zo muri kirisito bamware ubuzima n'uburame bwa gikirisito bigereranywa n'inyubako ndatangiye kandi yubatswe n'inkingi nyinshi zifite umumaro bene data iyo tuje kwinjira kuba abakristo bigereranywa no gutangira inyubako yubatswe n'inkingi nyinshi ngira ngo muzengurukije urusengero amaso mwareba inkingi za sapoti zisapotinze urusengero kandi zose zifite agaciro n'umumaro ukomeye cyane ku buryo udashobora gukuramo imwe ngo wibwire ko ntacyo ukoze kibi eshatu zikomeye muri zo ni izi ngizi iya mbere ni ugutanga ubuhamya bw'agakiza umukristo wese wa akwiriye kumenya ko afite inshingano zo gutanga ubuhamya akabutanga iwabo ku babyeyi be aba afite akabutanga mu bavandimwe be akabutanga mu kazi akabutanga ku ishuri akabutanga aho ari ariho hose akabutanga no mu nzu y'imana aho ariho hose afite inshingano zo gutanga ubuhanga rya bindi mujya mwumva tuvuga hano nkavuga ni naho zengiranya naho zemezenya ariko yesu yaranyuye ntabwo ari ugutanga ubuhamya bw'uko nahawe inzu ntabwo ari ugutanga ubuhamya bw'uko nabonye imodoka ntabwo ari ugutanga ubuhamya bw'uko imana yangiriye neza ahubwo ni ugutanga ubuhamya bw'aho navanywe ubuhamya bw'aho navuye ubuhamya bw'iby'imana yankuyemo kw'imana yankuyeho umutwaro ku imana yakishije umutima wanjye nari uwo kurimbuka ubwo ni ubuhamya ni inshingano yubatse ubukristo bwawe bifuza ko muri aya matera Imana zagufashe wongere ukanguke utange ubuhamya kugira ngo ufashe abantu inkingi ya kabiri ni ukugira imbuto kwera imbuto zigaragaza agakiza tabwo ari amagambo ahubwo ni no kwera imbuto kuko tuvuga abantu batugenda inyuma ngo barebe ko ibyo tuvuga bihwanye koko ntibyabaye niba nta z'ubuhamya inzoga zari zaranyishe barankurikira ngo barebe niba nta nta gusubira mu kabari barankurikirane ngo barebe niba nta zongera gusubira he ubwo buhamya bujyanirana n'inkingi yo kwera imbuto ntibukire mwene isi umubwire ngo ibyo bintu byombi birajyana birajyana kwera imbuto niba indwano wararwanaga abantu bakaba babona ubu ngubu nta utakibigendamo niba warasambanaga abantu bakaba barazibukiriye izo ni imbuto n'iyo waceceka utaratanga n'ubuhamya ubwabyo bihita byimarika ko agakiza akaje mu mutima wawe ikomera imana mashyi niba byumva ntacyo bitwaye ariko noneho rero igikomeye cyane ngiye kuvuga ni nacyo gishingiyeho izi nyishu ni uko umukristo yakora ibyo byose ariko akagira ubwenge n'ubushobozi bwo gusubiza ibibazo abazwa n'abantu batari bamwe bijyanye no kwemera kwe ahanini biba bigamije kumukurura no kumusubiza inyuma aha niho ipfundo ry'imyidagaduro nubwo yatanga ubuhamya bene data akavuga ko yaretse inzoga nubwo yatanga akava ko imana yamukije igifu bishopamusengeye nubwo yatanga ubuhamya akavuga ko yabyaye bishopamusengeye cyangwa abandi bamusengeye ni byiza nubwo yakwera imbuto ni byiza ariko nta karusho kwaba umugabo nyamugabo agashobora gusubiza ibibazo by'abamushakaho impamvu ibibazo by'abashaka abamuhata ibibazo bashaka kumusubiza aho yavuye iki ni ikintu gikomeye cyane iyo dusomye igitabo cy'umugenzi dusoma intambara uwitwa mukirisito yarwaye yarwanye nyinshi ariko izo yarwanye nazo cyane ni iz'abantu bashakaga bamubwiraga amagambo bashaka kumusubiza iyo yavuye ndatanga urugero ko bita bwenge bw'isi yahuye nawe mu nzira aramusuhuza amazi ati turajya gisiyoni uwo mutwaro usatse uyu mutwaro niho bazawunturira niho ngiye bazantura uyu mutwaro avuga ati waribeshye ntwaribeye ninde wakubwiye ati ntiwitwa mubwiriza butumwa yaragushutse icyo ni ikiganiro mu mukristo na bwenge bwiza aramucyarengi aramubwira kandi ngo yamubwiraga yitonze kinyabupfura aramubwira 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 mukristo ahubwo atese ngirente ahubwo ati nyuraha nkwereke nturebe iyi nzira undi ati nyuramurire ntabwo wenda mwasu mu gitabo cy'umugenzi reka mbabwire yaragiye arakomeza atoteza iyo nzira atoteza iyo nzira kumbe inzira y'ukuri mubwiriza butumwa yamurangiye ayitaye kare arakomeza atoteza iyo nzira agiye kugera ahantu ngo agere ahantu hari umusozi uhanamye nk'uko mureba hano ngo hatangiye gutonyanga ibintu by'ibirimi by'umuriro asigaje gato agashya agapfa agiye kubona muna siri purase mubwiriza butumwa araza aragaruka yambaye turajya ni inzira na kwezi niba wayibonye ndatinya arayibonye none sa wabigenza wahagejwe nanda mbyatinyabwenge bw'isi si igitangaza Imana yakoreye igitangaza ku muntu muri iri teraniro mu itorero ryacu akaza akabona imirimo y'imana akaza akabona ibitangaza by'imana imana ikamugendera ikamusura ariko yasohoka akazahura na bwenge bw'isi tukumva ngo yaragiye baramujyayo ba bwenge bw'isi rero baruzuye iyi nyigisho igamije iki igamije kuguha ubushobozi bwo guhagarariye imbere ya bwenge bw'isi uba mbwita ino ibyo uri kumbwira si byo dore uko ijambo rivuga ibyo uri kumbwira si byo dore icyo ibyanditswe bivuga ibyo uri kumbwira ntabwo ari byo hareruya hareruya mba bari imana mashyi nicyo izi nyigisho zigamije ubwiriza utumara bwa toyota nturebe uko byari kugendekeye iyo ukomeza ukagenda wari gupfa aramukatisha amusubiza mu nzira arakomeza aragenda ashobora kureka inzoga akareka ibintu byose akaba mu itorero ariko akazahuriramo na ba bwenge bw'isi bakamudeviya agatakara hari n'abandi badatakara ngo bagende akaba mu itorero ariko atemera ibikorerwa agapfa kuba kubera mu kubera furensi babamo kubera wenda ategereje kuzahakorera ubukwe kubera wenda abona ati no mu rusengero rwiza akaba amatyo ariko mayindi ye ba bwenge bw'isi baramaze kuba umudeviya baramutwaye ndagusaba muri iki cyumweru untege amatwi witonda ndahamya ndashidikanya kandi pe nasenze n'imana ndahamya ndashidikanya ko hari ikintu gishya hareru hari ikintu gishya mbwira mbwirwa mbwirwa ngo hari ikintu gishya Imana igiye kurema mu mutima wawe Imana igiye kurema mu bwenge bwawe Imana igiye kurema mu bitekerezo kandi kizagukomeza mu rugendo kizatuma umenya neza mbwirwa mbwirwa buryo bwimyizerere isi ni divize isigamijwemo ibice bine ndagira ngo haze abantu hano ntangirugero nahoze nibwira ko wenda nari gukoresha porojegiteri nkabereka izongere nkoreshe porojegiteri ariko ntayo dufite ibyikeneye biracyari byinshi ndagira ngo haze abantu hano benshi nka cumi na batandatu mwihute mbonye batandatu barindwi umunani icyenda icumi bane bane agatsiko kabo bane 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 abandi bane hano mukora akaziga namwe muhagarare mukoze akaziga bane bane ndacyabura abandi bane ndacyabura mu mwegere hariya muze hino namwe mukora akaziga mutabegera cyane ariko ni hanini ku ruhimbi namwe mukora akazi kakandi namwe mukora akandi mutandukane ariko mutandukane mwe kwegerana kakandi isi mu rwego rw'imyemerere idivijemo ibice bine yumve neza igice cya mbere agatsiko ka mbere k'isi karimo abantu batemera yesu kirisito nk'umwami n'umukiza wacu kandi ni benshi ku buryo ntabona uko mbabwira harimo abayisilamu harimo abayehova harimo ababurana no harimo ababudisite harimo abahindu harimo ni urutonde rurerure mu ibarura ryasohotse ejobundi muri bibiri na cumi na kabiri byagaragaje ko abangaba bonyine bihariye miliyari eshatu z'abatuye isi ikindi gice cya kabiri kigizwe n'amatorero n'amadini yemera yesu kirisito nk'umwami n'umukiza igice cya gatatu kigizwe n'amadini yigisha inyigisho zitari zo ariko nayo agasa naho avuga yesu igice cya kane kirimo abatamenya imana abatagira idini na mu ihangayi batsembye bavuga ati ntabyo najyamo mweme umubamizi irima ntabwo yajyamo muri aba ntabwo yajyamo muri aba ntiyajyamo yahisemo kuba aho ngaho ati jye nzasenga papa nzasenga sogokuru ibi bice byose iyo tuvuga ubutumwa buraroba tugira amahirwe tugakura abantu bake bake hano tukabaza tukongera nanone tukaza n'umu kuko harimo abandi bavuga ko bemera kirisito ariko batamwemera rero ma ahubwo babivanga n'ibya bakaba bari aha ngaha noneho tukagira n'abandi rero bo bagendera kure y'ukuri kose bagendera kure kuri kandi bigisha tukagira n'abandi batemerewe iyo tubazanye bose bahurira hano uko niko twaje dukoze ibarura buriya twasanga bavuye mu hariya n'abandi bagiye bava mu matoro tukabakira hano n'abandi baje bavuye aha tukabakira n'abandi baje tukabagira aba bantu bose mind ziba zaragiye zifata ibintu byinshi bimeze nka virusi murabyumva neza mushumba burya hari abazana virusi akaba yumva ashaka ko uyobora cyangwa anyobora nk'uko yabibonye iwabo akaba yumva ashaka ko wigisha nk'uko bigishaga iwabo twahagarara n'utwigirakamu atari kwa mubi ibingibi kabisa yaba ibyo bintu bishobora gutuma mu itorero ariko akamera nk'udahari murakoze kumfasha imana ibangukirije tuba akomera amashyi barakoze cyane igice kirimo amadini atemera Yesu atemereyesukristo nk'umwami n'umukiza wabo umuntu ukijwe avuye muri iyo si aba ameze nk'umurima utarahinzwe icyaba akeneye cyane ni ukumwigisha yesu neza uwo ari we ndetse n'imana iyo yo bene data kugira ngo umuntu wavuye mu wayisilamu azamenye rwose ko kirisita atari intumwa atari kama mutume muhammad abyemere agomba kubyemezwa n'imirimo yabonye ikoreka hareruja imirimo ikoreka imirimo y'umwuka ikoreka tuzamure imana icyubahiro ngira ngo nahamya ko ari n'abaza hano nicyo kibazanwa ahavuga ati nagiye kwa Bishop rugamba dore ko ariko ko bavuga aransengera imana inkore gitangaza mitamenya ko yesu ari umwana mitamenya ko yesu yapfuye akazuka none ndamwemera icyo ni inkingi ikomeye ariko uko atinda mu itorero niko ajya ahura na none na ya virusi niko ajya ahura na none na cya kindi kimwe kibaryama mutume Muhammad mutume yisabine maria bose ni ba mitume uyu muntu rero asabwa kwigishwa neza aho Yesu afita isano n'ubumana akamenya ko Yesu atari umuntu akamenya ko yesu atari marayika akamenya ko umuntu wazuye abapfuye nawe ubw'akazuka atandukanye na ba muhammad atandukanye ba elia atandukanye na ba mose uwo nguwo arakomeye ibyo ngibyo aba akwiye kubyigishwa intansi voma mu buryo bwimbitse buhoraho kugira ngo tumuhanagure ibyo bita brain washing tumuhanagure dushyire ikideyi n'ikiroso duhanagure uje yararuhukaga isa kuko iyo basubiye yawe aba batoya reka nkwereke bibiriya sa singiringisha nijyemana nta yindi iriho muri iyo sa igice cya mirongo ine na gatatu nta yindi iriho itariye ibindi byose ni ibiki ni nijyemana si bibiriya yanyu reka niko baba bavuga si bibiriya yanyu siko ivuga ngo koko yayirebamo bakabona n'ibyo kuko biba bikiri bishya ataranayimenya bakamusomera mu butumwa aho heza avuga ati yewe rero ndabasiganjye ku wantumye uwantumye ni data uwantumye ni papa akaba ati umwana na se ute akaba agomba gusobanukirwa kugira ngo agume mu byo yemera igice cya gatatu kibarurwamo ayo bita ngo ni ingirwamadini ntabwo ariyo babyise niko byitwa babyita ingirwamadini ariko mu kinyarwanda bisa naho iryo jambo risa n'igitutsi cyangwa ryo gushira isoni niko rimeze ariko mu gifaransa babyita sekite sekite ni abantu bameze bati ni abantu bavuga ko bemera ariko bakagira akantu bagobekamo ku buryo gasa n'ishingiro ry'idini ryabo ku buryo ushobora no kureka ibindi ariko ako kuka ukagakurikiza aba bantu rero bo iyo bigisha bakora uko bashoboye kose kugira ngo uwo bigishije icyo kintu aba aricyo kimujyamo kurenza ibindi iyo aje mu itorero rero akaza n'ubundi aba izo ndorerwamo aba agifite bya bintu areberamo kugira ngo arebe koko kw'ibintu arimo ari byo inshuro nyinshi rero abenshi tubona aragenda yava hano agahura n'undi muragaho ngo ateye harya usengera kwa nk isengera kuri beteside undi ateye hanyuma si ibingibi ubivugaho iki akongera akamwongeranya akamwongeranya bisa akazi kangahengeye kumusubiza aho yamukuye aho imana yamukuye si igitangaza ko na cya gitangaza imana yamukuriye yakirengaho akagenda ajyanywe n'ibyo ndabaha urugero ruto nakoze nk'untu hari iburasirazuba nkora ahantu bita nyaruye na nkomangwa nyaruye na nkomangwa ni zone y'abadivatiste gusa pepule yaho cyangwa abaturage baho nka mirongo inani na batanu ku ijana ni abadivatiste b'umunsi wa karindwi noneho nsanga itorero rya de peyi ryahabyaje umudugudu urimo abantu ba kirisito sinamenya amakuru yabo kumbi baje bakijijwe bamwe bavuye mu badivatiste baza mu itorero nza kumenya ko iyi isabatu igeze kuwa gatandatu ntabwo bakora nabo ariko ntibajye no gusenga mu isabato ariko ntibakore bakaguma mu rugo ku cyumweru bagatera ariko kuwa gatandatu ntibakore ariko bakaguma ntibanateke kubera ko umunsi ku isabato cyane abaziriza cyane bazira no guteka baba babiraje bakarya ibyaraye umuntu araza arabimbwira noneho njyayo nkora amateraniro nkora n'inama ndababaza barambwira bati nuko bimeze twebwe twagirwe turuhuka isabato tukumva rero nayo tutayihemukira isabato tuzakomeza tuyiruhuke ukibaza icyo baba baturiwe ari iki icyo nakoze rero ni iki nateguye igihe cyo kwigisha nkoreye giterane nkora za semina ndigisha amagambo ajyanye n'amategeko kuko bibirira bivuga yeruye kavuga ko isabato y'ukuri twayiboneye muri kirisito kiruhuko nyacyo twakiboneye muri kirisito ubu ntabwo twari twararuhutse ariko umunsi wese uvuga ngo mwese abarushe n'abaremerewe mu nsange nabarura nibwo uwo munsi twahereye ko twinjira mu isabato ihoraho hareruruya yesi ashinzwe cyane ngenda nidokoramo bake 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 kugeza igenavir iyeyo byashoboka rero ko umuntu akizwa avuye mu gice kimwe ntaho aze mbereka ariko akazaba mu itorero hari n'ibyo yirinda gukora umuntu ashobora kuba yava no muri ade peyerekana nta nyirugero akazavuga ati yewe rero nzagumayo nzagumayo muri beteside hararyoshye ariko da ku mutwe wanjye shwi shwi ndibukugeze kumbaza ngo madamu saraho ntara aracyari umunaziri bisho arambaza ngo madamu aracyari umunaziri nyo birirwa icyo ambwiye mbese umunaziri umunaziri ni umuntu wiyeguriye imana n'umuntu woherejwe imana kuva kivuka akivuka kumbazarengwa aracyari umunaziri yambazaga ko atigeze ashyira akantu ku mutwe atigeze ashyira akantu ku matwi atigeze asiga akarabiro ku munwa nibyo yambazaga ko madamu akiri umunaziri wa wundi w'igitambaro cya kibyamatwi nibyo yambazaga ndashaka kuvuga iki umuntu akabaturwa kandi akaba azi reyalite yose y'ukuri ariko kubera ko yagize ideoloji ikomeye mu myaka myinshi ikamugora pishopu se ntiyantume ngo nze kwigisha gihe nari nkimara kuva muri adeperi ngo nkaza nkagera mu iteraniro nabonamo abantu bambaye ipantaro bitwa ba ted n'abandi nkasohoka ntamuseze kandi ariryo wari kwigisha sohotse na museze ndanye ashakisha umuntu uri ushwi twaje guhura nyuma y'ababati wankoze ibiki ni kabisa buri cyo mvuga nyir'umuntu yihanaguye ku munwa ideworoji abantu benshi cyane bagiye bava mu matorero tugahurira hano ariko ugasanga uko umuntu yumva ababati igihe heza hajya amenya nzakomeza nibera umunazi reka nkutangarize soma neza ijambo ry'imana umenye neza gusubiza hari n'uwo wavuga ati ngewe nahoze se akavuga ati yego wagiye ariko uzakomeze ukomeze rwose ubwirinzi ukomeze ubwirinzi akabwira ko ubwirinzi ari ukureka ipantaro ubwirinzi ari ukureka kujya muri salon ngo usokoze umuntu akabifata aricyo agakomeza akaba ari hano ariko orud biriya iravuga ngo Timoteo wa mbere kane murongo wa mbere kugeza ku wa kabiri ari ku mwuka avuga yeruye ati mu bihe bizaza bamwe bazagwa bave mu byizerwa bite ku myuka iyobya n'inyigisho z'abadayimoni bayobejwe n'uburyarya bw'abanyabinyoma bafite inkovu z'ibyaha mu mitima yabo nkizubushye mu ntambara itorero rya mbere ryarwanye zikomeye ntabwo ari uku gutwikwa murabizi ko abami babaroma babatwikaga ku misara babambye ku misara abandi bakabajugunyira intare ariko izo ntambara ntizabakomye icyakomereye itorero rya mbere ni inyigisho zitarukuriye n'uyu munsi wa none ikidukora mu nkokora kikadukoma mu nkokora kikagenda kiduha kunyura muri za sekusi ugiye kujanisha harimo abantu baseseye harimo abantu bigisha ukuntu harimo abantu bagenda bavuga ukuntu ndetse rimwe na rimwe bakabihererekereje ubuhanuzi n'iyerekwa abandi ugasanga basesera mu bantu basesera mu bantu ikintu cyabaye igitero cyabaye aso ikomeye ku itoro rya mbere mu kinyejana cya mbere n'icya kabiri nibo bagabye igitero gikomeye ku itoro ryo muri efesi kandi pawuro yari yarabibabwiye ndagira ngo unsomera ansomere byakozwe no mu gice cya makumyabiri n'umunani cya makumyabiri mirongo wa makumyabiri n'umunani mama asomere makumyabiri mu bice makumyabiri by'ibyakozwe umurongo wa makumyabiri n'umunani ugeze mirongo itatu na rimwe byakozwe no mu wa makumyabiri umurongo wa makumyabiri n'umunani kugeza mirongo itatu na rimwe reka ni izina rya yesu byakozwe n'intumwa bice makumyabiri umurongo wa makumyabiri n'umunani tugeze ku mirongo itatu na rimwe mwirinde ubwanyu murinde n'umukumbi wose umwuka wera yabashyiriyeho kuba abarinzi kugira ngo muragire itorero ry'imana iyo yaguze amaraso yayo nzi yuko nimara kuvaho amasega aryana azabinjiramo ntabababarire umukumbi kandi muri mwe ubwanyu hazaduka abantu bavugira ibigoramye kugira ngo bakururire abigishwa inyuma yabo urakoze cyane ni rero mube maso mwibuka yuko namaze imyaka itatu ndahwema ku manywa na nijoro guhugura umuntu wese muri mwe ndira amenyo amenyo paul asezera abakuru b'itoro ryo muri efeso nk'uko bishopu yaduhamagara agahamagara abapasiteri agahamagara abadiakoni akababwira ati “Ngiye kujya i burayi ngiye gutangiza amatora i burayi ariko muramenye dore uko muzajya mubigenza dore uko umurimo uzaba umeze paul abasezeho arababwira ati nzi yuko ndabizi ndebi ndi mu mutima nimara gushingura ibirenge byanjye amasega azabinjiramo yavugaga iki yavugaga abo bantu bazana inyigisho z'ubundi bwoko ahabwa ati kandi uretse ntabo bazaza namwe hagati muri mwe hazahagurukamo abandi bavuga ibigoramye kugira ngo bakururire abantu inyuma yabo muzi ko hari umuntu uba mwitora akaba afite igikundi cye yakuruye agira asengana nacyo dusigaye rero noneho hari n'ibindi bintu byo tuvuga tuvuganyire ko dufite amasengesho yacu ngo ni ubwigobokobwaga icyo gikundi umuntu akakigira akaba aricyo asengana nacyo akabona uko agicengezamo inyigisho ze akenshi zidaseruka hanze zitavugirwa hano ahubwo zifite aho ziba zivugirwa niko byagenze muri efi suhada uko bita nikolawo nikolawo abarwamadiakoni ba mbere basengewe barimo na ba stefano icyo gikundi kimwe kirimo ba stefano na ba nikanoni na ba palumena n'abandi na bane harimo na nikolawo nikolawo niwo wadukanya inyigisho zitwiza aba nikolayiti dusoma mu bya agira igikundi aragitwara icyo gitero cyajegeje itorero ryo muri efesa mu bintu wirinda imana yaraguhamagaye imana yaragutoranije wisanga muri uru rusengero wisanga mu murimo w'imana hagararana na yesu hareruya kandi uhagarare n'abashumba bawe uhagarare n'abakozi b'imana ukora umurimo w'imana yaguhamaga wirinde amajwi y'inyigisho zindi wirinde amajwi y'ibindi kandi buriya mwageze ngo guhanura ni iki buriya ndimo ndahanura ndimo ndahanura neza ndi mu murongo mo ndabyumva ndimo ndahanura ndi mu murongo w'imana ndi mu murongo w'ijambo ry'imana wirinde uhagarare uzamenye gusubiza abo bazana mareshya mugeni uzamenye gusubiza abo boshyoshya bafite amagambo yoshosha anaryohereye umenye kubasubiza uhagarariye ikigabo niko paul yabwiye timoteo ngo ariko uhagarare nk'umusirikare wa kirisito uzi uwakwigishije uwo ari we uzi icyo wamenye icyo ari cyo uhagarare ushikamye ngo nubikore utyo uzikizanya n'abakumva kandi uzarukure ubugingo bwabo yesi ashinywe cyane kwe guhagarara nk'umusirikare nyabwo byashuwe mu mpandike uwo murongo ibice bibiri umurongo wa gatandatu niho havuga ariya magambo y'aba nsomera no mu rwandiko rw’abagaratiya igice cya mbere umurongo wa gatandatu kugeza ku wa munani abagaratiya igice cya mbere umurongo wa gatandatu dugeze ku wa munani adusuye mu izina rya yesu abagaratira igice cya mbere umurongo wa gatandatu kugeza ku wa munani reka dusoye mu izina rya yesu ndatangazwa n'uko mwimuye vuba mutyo mukareko wabahamagariye guhabwa ubuntu bwa kirisitu mukajya ku bundi butumwa nyamara si ubundi ahubwo ni ikindi hariho abantu babahagarika imitima nyamara nyamara si ubundi ahubwo ni ikindi ahubwo ni ikindi kintu hari ibyo abantu basigaye bita ubutumwa bakabwita amagambo y'imana ngo y'imana y'abanyeshuri kandi atari byo ahubwo ari ibindi bintu bifite icyo bihatse nyamara si ubundi ahubwo ni ikindi hariho abantu babahagarika imitima bagashaka kugoreka ubutumwa bwiza bwa kirisitu ariko ntihagire ubabwiriza ubutumwa butari ubwo twababwirije ari twe cyangwa ndetse na n'amariko uvuye mu ijoro ava umwe cyane reka nange nsubire muri aya magambo ndatangazwa nuko mwimuye vuba mucyo uwo ni pawuro wanditse n'urwe rutoki yandikira abakirisitu bigaratiya aho bwati yemwe baga ndatangaye yuko mwimuye vuba mutyo mukare kuba bahamagariye ubuntu bwa Kristo ahubwo mukajya ku bindi mukajya ku bundi butumwa akavuga ati ahubwo si n'ubundi butumwa ahubwo ni ikindi aravuga ngo hariho abantu babahagarika imitima bagashaka kugoreka ubutumwa bwiza bwa Kristo ariko nihagire ubwiriza ubutumwa butari ubwo twababwirije ari twe cyangwa ndetse mara uvuye mu ijoro avumwe bo twabanaga ku muhima sinzi ko muza kwibuka twari dufite mu rubyiruko abandi bantu baramureba ati ujyuza tuganire ku ijambo ry'imana muri ran igihe cyo kuruhuka tujye tuganira ku ijambo ry'imana yisanga mu gakundi ngo kabaganire ijambo ry'imana akabamo atangira guhamagara abandi bamwe mu basore twabanaga mu rubyiruko rwo kumuhima atangira kuboshyoshya abajyana muri ako gakundi ibyo baganiraga byari bike umva efee kuvamo ni uko bakoze ibyo bita homu caci baza kugeza ubwo bati si ntibikiri ngombwa ko tujya mu rusengero ahubwo tugomba kujya duterana baza naryarira muri bango bateraniraga iwabo bagasangira ibyabo bakamanyagura umutsima abasore tubabura muri ubwo buryo tega amatwi twibumbi ukwiye kugira ubushobozi bwo kurwana no guhagarara ushikara kuko abagushakisha bari hanze n'ubwo imana yakugiriye neza ukabona imirimo y'imana ariko abandi nabo intumwa zindi zirarekereshe paul rero yarababwira ati hariho abantu babahagarika imitima bashaka kugoreka ubutumwa bwa kirisito ariko nihagira ubabwiriza ubutumwa bundi reka nkubwire uzi ko paul yageze igarati yagiye kwivuza amaso ageze agatangiza umurimo w'imana aryo yamara ko itorero itoreri bakamukunda ngo baramureba gukora urwaye ari umushumba wabo bakavuga bati yaba byakundaga ngo twinogora amaso tuyahe paul umukozi w'imana wacu bakamukunda bakamugaburira bakamwambika bakamukorera byose ndetse bakavuga bati n'ubwo arwaye ijisho uwakuramo kiriya k'ijisho cye kirwaye bakanogora ijyanye. nka paul uri kuba muri iki gitabo avuga ati mwumvaga mushaka kwinogora amaso ngo muyambye ariko nshuti zanjye amamaze kwinjirwamo nabo baramwanga paul baramwaka inyigisho zikomeye mbi zibanza kwangisha abakristo abashumba aho niho dayi umuntu ashinga intebe bwa mbere akakwangisha abashumba paul agezeyo bose bari paul yaje paul yaje mu izina rya isi agezeyo rwarugwira rarubura hagezeyo hayoberwa ibyo ari byo hasubira iromu haramandikiye ahavuga ati benedanda tangaye pe ese byabagendekiye be ndetse hari n'aho yanditse ababaye aravuga ati ariko mwabagara ati yababa ninde wagize ati abasomye aya magambo ngo ninde wagize ati ese koko ntihari uwabaroze harabaruka baramwaka kundo bamugiriraga baramwanga ikintu cyose kizakwangisha ababyeyi bawe b'umwuka hagarara umenye kuri muri zone iri kwandika danje ntawanga se ntawanga nyine umubyara iyo byajemo ibyo haba haje urupfu uru rwandiko rwose ku gice cya mbere kugeza ku cya gatandatu paul yarisobanuye aba atari ko nageraga iwanyu sinaberetse imirimo n'iyimana n'ibitangaza byayo hari ijambo se ntikenze kubabwira paul ahabwe mu gice cya kabiri ahabwa ati ariko ntimuzi yuko ibi ni ibi iyo umuntu akiri umwana aba atararagwa mu gice cya gatatu arakomeza arahondoga aravuga arangiza abandi babikundishwaho abikundishwaho wumva iyo mvugo ubashumba ba bandi babikundishwaho ntabwo ari ikindi bashaka ntabwo ari umusaraba wa kirisito bashaka barwana inda zabo n'inyungu zabo hari abatari ko ngeweho hareru ya nabambanywe na kirisito none ndiho ariko si juriho ni kirisito uriho muri ze kandi ngenda n'inkobuzi z'imibabaruye muri jyewe Yesu yesi cyane arongera avuga ati kandi si nyirata ukundi nta n'ikindi n'irata imbere yanyu mwabagana hamwe icyo nirata irata umusaraba hareruya watumye ibyisi bimbera nk'ibibambwe nange nkabere nk'isi nkubambwe niho yashoresha reka mbasabe muhagarare mushobora kudefanda ibyo mwizera by'umwemera kugira ngo mudefande byo mwize murwanye abigisha ejo na ako kwa kane nzatangira kubereka amaseri yabo mwari muzi ko ubu hari n'abantu badashaka ko hagira n'umuntu n'umwe ujya mu rusengero ahubwo bakaba mu butayu kandi bo bakemera kuhabera aba pasitori mu butayu de pasiteri du dezeri ni babita le berije du dezeri byatangiye kera aba pasiteri b'ubutayu kandi akaba afite n'igiturisho imihango yose ikorerwa mu rusengero w'akayikorera darudezeri mu butayu ariko akarwanya ko bikorerwa mu rusengero nimwumve uwo mwuka wa korosayi igice cya kabiri umurongo wa kane mu izina rya Yesu abakorosari igice cya kabiri umurongo wa kane imbuzi ku byerekeye inyigisho z'ibinyoma ndashaka iyo a gusa umurongo wa mbere a mvuge y'ibyo kugira ngo hatagira ubashukisha amagambo yoshya urakoze cyane paul yanditse no mu bakorosa ibitero byagezeyo ababigabye muri efesa ababigabye igaratiya ntabwo basize n'ikorosari babigabayo waba urarabandikira ahubwo ati bana banjye mwirinde abafite amagambo yoshya mumenye uko mubasubiza basubiza aho muhagaze n'impamvu z'ibyiringiro byanyu mwe guhindira umushyitsi imbere yabo ahubwo mubereke icyo mwemera icyo mwizera icyo ari cyo mwese ashimwe cyane mubereke murongo wa munani aho ngaho nyine cya ni murongo wa munani uraza no ku n'uwa cumi n'umunani dusa umurongo wa munani dusimbuke dusoma cumi n'umunani mwirinde hatagira umuntu ubanyagisha ubwenge bw'abantu n'ibihendo by'ubusa bikurikiza imihango y'abantu iyo iyo bahawe na ba sekuruza ho akarande kandi bigakurikiza imigenzereze ya mbere yi y'iby'isi bidakurikiza kirisito paul urumva muri ayo matora hashotsemo abantu bafite inyigisho diferama zitandukanye bamwe bakigisha ibi abandi bakaguha paul rero aba abwiyatumva mwirinde hatagira umuntu ubanyagisha ubwenge bw'abantu ibihendo by'ubusa bikurikiza imigenzo y'abantu cumi n'umunani dusuye mu izina rya esu ntihakagire umuntu ubavutse ingororano zanyu azibavukirishije kwihindura nk'uwicisha bugufi no gusenga ba akitera mu byo atazi atewe kwihimbariza ubusa n'ubwenge bwa kamere ye amenyo paul yanditse ibintu bikomeye ntihakagire umuntu ubavutse ingororano izo mukorera mwitanga reka mbabwire buryo wajya hano ku gicanye uzanye igitambo cyawe uzanye ubwitange bwawe ukaba imbere y'imana hari abandi bawe akubita agatoki kubana tariki ariya mafaranga atanze ay'iki akazashyirwa kubonye ahubwo yatariko muri abakire koko ntihakagire umuntu bavutse ingororano ntihakagire umuntu ukuvutse ingororano hari ingorane imana ikubikiye hari umurage imana ikubikiye wirinde abantu bakuvutse ingororano bihinduye ngo nk'abicisha bugufi kandi kenshi bariyoroshe akavuga ati ngo bigira ngo bigira nk'icyo ari yihindura bugufi no gusenga abamareka mbese akigira nk'umuntu wiyoroshya mvuga umva ndugu hari akantu kamwe rero n'undi umwuka akomeza kujya ka mata ry'umwuka ryo kubeshya umwuka kandi abantu bazahura n'ibibazo ibintu byo guhora abantu hari akantu umwuka yaguhasa agake ako kantu kabuza umuntu kamuvutse ingorano ni agake ni agake ako ni agake ntumvise ka mata ariko ku cyumweru gishize manara kakubwiye ese dusohoka twiruka turi mu hantu no kuwa gatatu umumama amanshi ariko tuvamo dutinze ntangane nkakubwiriye kandi ubwo akakubwira arenda no gukoza inkoro hasi yigira nk'uwicisha bugufi bituma mwereka nakomeje kurwana umwuka akabikubwira ari mukuru hano amenyerewe ntayo koko wamureba ukabona uko amanutse atyo ni uko ameze kandi koko kabuze ko iyo myaka ntuwaza hano nansiye kumbata bavuga bati uriya musaza ntasekuba icyo nakubwira cyo nyine bavuga bati iki cyambwiye amwiye ni isabo kandi paul arababwira ati muramenye izi nzandiko uko ari eshatu abagaratir n'abafilipe n'abefesu n'abakorosari nzira nzandiko ni inzandiko paul yanditse asaba abakirisitu ababuza abahugura ngo biyake biyame abantu bigira nk'abicisha bugufi bafite n'amagambo y'inyigisho ahubwo uhagarare ufite icyo gusubiza ntugatwikire ngo uvuge ngo nuko nje vuba genda cyari mushya a ahubwo izi nyigisho zigamije kuguha icyo uzasubiza ujye uhagarara ubu ugite oya nzu wampamagaye nzu wo nizeye uwo ari we nzu wo nkorera uwo ari we komere imana mashya imwenda reta nshya reta nshya reta nshya reta nshya reta dusabye mu izina rya yesu ntakagira umuntu ubavutse ingororano zanyu azibavukishije kwihindura nk'uwicisha bugufi no gusenga abamaraika akitera mu byo atazi atewe kwihimbariza ubusa n'ubwenge bwa kamere ye amenyo hari n'abandi abitsindagiza akavuga ati nabanje kubisengera ndavuga ngo nzabisengera nzabisengera narabisengerere ubumbuye ibyumba narabisengeye wumvuye ku gikongo narabisenge kuko kugira ngo nkubwire mu by'ukuri mwenda numbaga rwose nifuza kuzabikubwira andi mu buryo bw'umwuka hareruruya twese twe ntibadutumyeho kaza kambwira ati ndagushaka naragusenge mbona umuntu ari wowe uwo muntu ni wowe utavuga no mu ndimi kandi ubwo turi nyabugo ku isoko ry'imyenda kugira ngo abanza antera ubwoba usanga wapika nk'ubu ntera ubwoba byo nta nta nkompa mpa nemeye uwo ari we harambwira ntitujye mu rugo niho ndi burare kandi ntiyamare iminsi ibiri dusenga ntambwira nicyo cyo ubanza ugikureho ntawe mfite wo kurara natwe turakodesha nta n'ibiryo mfite byo kumara iminsi ibiri urya sikwi ibiryo byo kumara iminsi birirya n'uburiri n'isabune byose sakosite birahenda biramuhagarara ntabwo niba ari mesaje yime reka twihenge cyane ibiryo by'imbaga by'abana tubihinge urube tubihimbwa ntabwo tubihimbwa reka nkwereke aho tujya tujya ahantu nuko tumira icyayi tujya ahantu badushyira ahantu tugura icyayi zawe mbi ntabwo nkinywa navuze ko nzanywa maze kukugezaho ubutumwa sawa ati narasenze ati ndongera ndasenga ati kandi mbisenge nk'inshuro enye sawa ntindagiye kubona ngo nturi mu iduka ubona umugabo uhagaze mu iduka wambaye neza n'ingofero ni iki ati ni uko ati ndabaza ngo uriya ni inde ijwi yirabwira ngo ni umupasiteri nkunda cyane n'ahamagaye ike witwa rwibasira atariko mukanya ngiye kubona mu muniduka urivuyemo gushya ahantu gutandika ku gasozi mbajije barambwira ngo uvuye mu iduka kandi ari wowe ubiteye ati nagiye kubona ati mbona ati nanone mbona hari umurima mwiza ushishe urimo ibishyimbo byiza n'ibigori byiza bishishe nk'ibiri mu ifumbire bifite n'imvura nziza ati mbona umuntu ubihagazemo ati mbajije barambwira ngo ni umukozi wanjye pasiteri rwibasira atari ngiye kubona ngo nawe abivuyemo nabyo ati mbona uri mu dushyimbo twihishije tubi cyane imana irambwira ngo genda umubwire ngo garuka subira mu nzu yawe mu iduka ryawe subira mu bishyimbo byiza ashaka kumbwira ngo nimbe muri beteside uko niko imana yamubwiye subire muri adeperi kandi yabivugaga pesiriyasi n'ikimeze nk'umwuka nacyo kimuriho kimeze nk'umwuka niko ndi kuvuga nk'akagire umuntu ubavutsa ingororano zanyu azi babukishe kwihindura nk'uwicisha bugufi no gusenga abamarayika kawo akiterera mu byo atazi hari n'abava kuvuga ibintu baba batanabizi kakubwira uko ibintu bikorwa uko ibintu bigenda kandi ntabyo azi ntaho yabyigiye ntan'uwabimubwiye ni ibintu arema arema ndagira ngo mugoroba nsore zaha nsakomeza kuwa kane ingingo ya kabiri na yo nkiri ku ngingo ya mbere ni ingingo enye ntibwira ko kuwa gatanu nzazirangiza neza ariko ndagira ngo tumare akanya gato ducecetse abahe ni ibihe bitero wahuye nabyo ese warahagaze uravuga hari icyo wabonye uvuga imana igufashe iguhe ibirenze ibyuzi kugira ngo uhagarare neza hatagira ukuvuza ingorane imana igufashe ndagusengera imana ndagusabira imana muri uyu mugoro ngo imana igufashe uzamuke umenye aho uri umenye n'uwaguha uwo ari we mpande eshi cyane paul yandikiye abe feso ngo mbasabira uko nsenze kugira ngo imana y'umwami wacu y'esu kirisitu mbibahe umwuka w'ubwenge bitume muyimenya ngo mumenye uwabahamagaye mumenye ibyo mwizewe ibyo ari byo mumenye uburebure bw'igihagararo mumenye icy'icyakuzimu mumenye n'ubugari bwe ngo n'umurage w'ibyo azaragabera ko bitagira akagero mpande ibahe umugisha mu izina rya Yesu amen